Yego. Inyoni. Abataramu ba Rayon Sport, tayari, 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 tayari. Manga data. Icyo gihuha. U Rwanda bavuga do. Icyo gihuha. Iyo mboye arakwandikiye, oya se. Wazana n'ifoto. Ariko shariga ngo niyo uvuye ngo nsubirize abataramu, yumvaga radiyo umurezi, inshuti yanjye Ashobora cyane. kuba atari kumva, agahita bamubwira. Abataramu bahita bamubwira iyo uvuye n'umuntu wanjye cyane. Twambutse uko bimeze muri Rayon Sport rero, reka mbabwire uko ibintu biteye, inshuti zanjye. Abareyo mwipange, abareyo bagombaga guhagarika imyitozo. Toza Robertinho yari yavuze ati ubundi rero yateguraga gukina na KCCA. KCCA urayibona y'Ubugande, bateguraga ko ngo ishobora kuza bagakina, ariko harimo n'igitekerezo cya Mukura Kwizigira yaduhaye. Cyamukura. Cyo cyari gihari, kinashoboka cyane gukina match local. Kese harimo ibintu niyo hanze ni iki, ibintu nk'ibyo. Nawe baravuga bati rero niba ari uko situation imeze, reka dushake ikintu dukora cyatuma dukina tukabona udufaranga muri iki gihe national igiye gukina. Urumva Rayon Sport imaze igihe ibikora, babona match irabaye nko kuwa kane, kuwa gatanu cyangwa kuwa gatandatu, bagahita bashyiramo match yabo igakinwa n'abakinnyi batagiye muri national n'abanyamahanga batagiye. Babipangaga n'ubundi, ariko muzi ko Rayon Sport ifite amatora ryari? Kuwa gatandatu. Wa gatandatu. Kwizigira rero umutoza yavuze ati nimureke dukore imyitozo tugeze ku wa kane. Ati, n'ubu abafana mwajya mu Nzove kureba imyitozo irahari. Uyu munsi barakora imyitozo bisanzwe, abataragiye mu makipe y'ibihugu bumvikana. Hanyuma ku wa gatandatu, kuko bategura amatora, ntabwo bashyiramo match kandi babizi ko bafite amatora, kandi icyumweru gitaha Amavubi niho azakina ku wa mbere, ntabwo bahita bashyira match mu mibyizi kandi iyo weekend bafite match ya shampiyona. Wumva nayo ntabwo bavuga ngo ndakina match imwe wenda ku wa kane cyangwa se ku wa gatatu, indi nyifite muri weekend. Muri weekend. Nawe ni iki rero cyabayeho? Kwizigira bavuze bati turakora imyitozo kuva uyu munsi kugera ku wa kane, duhagarike. Ku wa gatandatu hazaba amatora, ariko mu matora ikintu namenye rero gikomeye, ariyo nkuru abareba bagomba kwishimira, Iberi na Rugangura. Ejo Ruben Ngabo azaza abijye mu mizi adusobanurire, kuko azaza no muri gahunda Azaza muri gahunda y'Amavubi. Ariko n'ibya leta tuzaprofita tubimubaza iby'amatora. Ariko umva ikintu ngo gihari rero: ubundi ubusanzwe hatoraga abayobozi b'ama fan club, nibo babaga aribo bahagarariye abandi mu matora. Ntabwo amatora ya Rayon Sport bafata uyobora fan club agahagararira iyo fan club, ijwi rye rikaba ari irya fan club yose. Ntabwo ni abatora batorera abandi Abandi. banyamuryango. Ni nk'amatora yo muri Amerika. Buriya muri Amerika ngo abaturage nibatora perezida, ngo batora abazajya kubatora. Batora abareperezanta. Barabanza bagatora abareperezanta bazahagararira leta zabo. Abo bareperezanta batoye nibo batanga ijwi kuri perezida. Icyo rero ni nako muri Rayon byari bisanzwe bimeze, ni ukuvuga ngo wajyaga muri fan club mukitoramo umuyobozi wa fan club, mwajya gutora abayobozi b'ikipe, uyobora fan club akaba ari we ijwi rye mwabyumvikanaga, cyangwa se akaba yanareba uwahisemo mu bushishozi bwe, ijwi ry'iyo fan club rikaba ari ryo nyine rihagararira abanyamuryango bose bari muri iyo fan club. Nawe abasaza, statut nshya, bagomba kubanza gutorwa bakagirwa abanyamuryango. Eh? He, cyane cyane bariya abasaza. Bagomba kubanza bagatora. Bagomba kubanza bakemezwa nk'abanyamuryango kugira ngo nabo bagire uruhare mu matora, batore, babe banatorwamo, ntacyo bitwaye. Urumva ko bya bintu ngo bigijweyo bivuyeho. Sinzi niba utabyumva, urumva ko ari sawa? Birumvikana. Ni Birumvikana. ukuvuga ngo babakuyeho icya kintu cyo kuvuga ngo ntibemerewe Ntibemerewe kuyobora cyangwa gutora. Ibyo bivuyeho. Uyu munsi wa none bazabashyiramo noneho nk'abantu ubwabo, ntabwo ari ngo umuntu ku giti cye. I mean, ntabwo ari ukuvuga ngo bose ngo nk'itsinda ngo bazahagarirwa n'umuntu umwe. Oya. Oya. Bazaza buri wese. Giti cye, buri wese. Sadati, Bazavuga bati Gacinya ukwe, Muvunyi buri wese ukwe. bamwemeza. Buri wese bamwemeza. Abareba bakoma amashyi, turamwemeye. Rwagacondo nde, bose bose bari abakadere. Abareba bavuga bati turamutoye. Bazabashyira, bazaba bemerewe kugira ijwi. Kuko muri 2020, Ibi nta RGB yabitekereje. muri 2020 ntibari bemerewe gutora, ntibari No bemerewe no gutora. gutorwa. Kugira ngo babyumve neza, bari ku ruhande, ntabwo Bari bashyizwe ni kure. nk'aho bambuwe ubunyamuryango Cyane. bwa Rayon Sport. Ubu rero inkuru tuzanye ni uko. Bazagirwa Noneho bo abanyamuryango. Baranagaruka, atari byo kuvuga wenda urabona hari nk'abari muri fan club runaka, ugasanga wenda hari nk'iyo Gacinya wenda arimo, hari nk'iyo wenda Yego, Sadata bimwe arimo. bya rokete, Yego. bimwe bya ki. Urabona ko noneho bagendaga nabo mu ijwi rya fan club gusa. Oya, kubera ukuntu ari abantu banini, bo bazatora. Ibintu ni ibyabo. Bavuze bati aba basaza bo bagomba kubahereza uburenganzira bw'uko bagomba kugira ijwi. Bazagira ijwi nk'irya fan club. Nk'abasaza b'itimu, bitereke hariya bavuge bati twatora, twanatorwa. Ok, tuvuge urugero abantu babyumve neza. Aryoshye. Niba fan club za Rayon Sport ari 30, hazaba hari abantu 30 bagomba gutora. Nizere ko nabisobanuye nabi. Sibyo? Niba atari byo Tuvuge urugero, niba fan club za Rayon Sport ari 30, hazaba hari abareperezanta 30 ba fan club. Noneho kongeraho abasaza b'ikipe ni bangahe? Ni umunani? Ni bangahe? Ni benshi, ni Ni benshi, wenda tuvuge ni 15. Ubwo inteko itora ya Rayon Sport izaba ari abantu 45. Oya, bisobanuye neza. Siko se? Eh, Ko nibyo. bimeze. Nibyo. Ubwo inteko itora wenda tuvuge neza. izaba ari abantu 45. Ubwo bazatoranya perezida, imigabo n'imigambi, ajya hariya imbere yivuge, avuge ati gere twa iberi tinkunda Rayon Sport, nzatanga ibi, nzakora ibi, nzakora ibi. Bati mutore. Wenda agira amajwi 30, undi abone 11, undi abone abiri, undi abe imfabusa. Ubwo aba aratowe, abaye perezida wa Rayon Sport. Ikintu rero gihari, abareyo benshi bari kwibaza, bari kwibaza ngo Muvunyi, ko abenshi muri sondage Ese ko sondage bavuga mu Muvunyi, abandi bakavuga ngo byanga bikunda Tadeyo ngo azayiyobora? Aya Uko makuru biteye. mwarayumvise? Abareyo njye narababajije ejo bundi kuri stade, abenshi abani murifuza kuyoborwa nande? Baravuga Muvunyi ku kigero udashobora kumva, nshuti yanjye. Ntibashidikanya, ntibahusha. Ntibahusha. Baravuga ati ni Muvunyi. Ibaza ko na Sadati akubwira ati rwose tisuhuza perezida Muvunyi, iyo ari kumwe na perezida nabo bamwita perezida. Ariko ukuntu biteye, za ndani mfite, Muvunyi ngo hari abantu babagiriye inama, bari abasaza nubwo ari abantu bakuru, baba batari ko ukuntu ibintu byanyu byari bimeze neza muri gutsinda ikipe igenda, ati mwari bufate inzibacyuho y'iyi saison gusa ikayoborwa na Muvunyi, hanyuma mukamuha abantu bamufasha, noneho mugakora iyo nakwita inzibacyuho izarangirana n'iyi saison, mukajyana ikipe neza, mugakomeza mukayobora muri iyi spirit yo gushyira hamwe, Muvunyi agakomeza akayobora mwese abahuza, babumbira hamwe. Ati noneho Muvunyi bikamuha igihe cyo gutuza, namwe n'abandi basaza mukicara mugatuza, mukiga kuri statut yabera Rayon Sport, ya yindi batekerezaga bavugaga, Yego, yo kugura imigabane. yo kuzana ibintu by'imigabane. Icya kabiri, bikabaha igihe cyo gutekereza neza ku muyobozi uzabayobora mu myaka 4 iri imbere, noneho muri ya manda isanzwe nyine, isanzwe ya perezida wa Rayon Sport. Kuko ikibazo gihari ni ikihe? Muvunyi ngo arababwira ati ndakuze, ndananiwe, sinashobora ubuzima bwa ekipi Mushaka bwa buri munsi. umujene. Imyaka 4 naba ngiye kubabeshya, izo mbaraga ntazo mfite. Muvunyi aba afite n'akazi ke kenshi, no kuri match rwose ni uko ari bya bindi by'uko nyine abona hari uwo mwuka w'uko bashaka impinduka, akidisiponibiriza, ariko Muvunyi Biba bimugoye. inshingano nyinshi, ni umugabo ufite inshingano nyinshi, ni umugabo w'umukire, aba afite ibintu byinshi bimuhugije. Wowe ushobora kumva amasaha 2 ya match ukumva buriya haravuze ati match twirirwa tureba guhera kwa gatandatu kugera kwa mbere, tureba buri munsi, buri munsi. Muvunyi ntabwo ari nkawe. Ntabwo uwo mwanya Ubu yabona. hari uwumva amasaha 2 ari make. Muvunyi ayo masaha arayabura mu buzima bwe, arashaka akayabura, abahuza, bafite ibintu n'abo basadati. Sasa hari ikintu ngo bari Ariko gutekereza ngo ntitwashyiraho umuntu reka nkubaze ikintu kimwe. Noneho bamuvunye bakamubera nk'abajyanama, Reka nkubaze ikintu ntibamube kure, ariko bagashyiraho Reka nkubaze umwana ikintu muto kimwe, w'umujene. Rigana. Nabyo biri kwibazwa. Rigana, njye cyo nkubaza ni kimwe: Rayon Sport ikwiriye ko hari ya kipe igitora perezida uzajya ubazwa byose, cyangwa Rayon Sport nari nzi ko izanye impinduka zo kuba yaba ari ya club igiye kuzajya ubuzima bwa buri munsi bubazwa CEO uhembwa amafaranga afatika, ukora imishinga migari, ujera amafaranga ya kampani, perezida akaba ari nka perezida wa board? Rayon Sport iracyari muri wa murongo wo kuvuga ngo ni perezida. Muvunyi bahamagara ngo tugiye gushaka amafaranga ya match, twahirukanye umutoza, twahembye, twageze gute, akaba ariwe babaza ubuzima bwa buri munsi. Niba ari uko nguko bikimeze, ndumva ntaho byaba bitaniye, Axel. Nta Ya, ngira ngo nta cyerekezo cya ekipi cyaba ariko ejo gifatika bundi cyaba gihari. Ejo bundi se ngira ngo si byo na Rayon Sport yari imazemo iminsi isobanura projet zayo zigiye zitandukanye, ibyerekeranye n'abashaka kuzagura imigabane ya Rwanda Stock Exchange ku ba Claude Bira bari bamaze kugenda basobanura. Ngira ngo n'ubundi naho isi y'umupira igana, n'ubundi ni icyo bise ngo ni foot business. Ni ukuvuga ngo cyane cyane nk'ama ekipe nk'aya ngaya aba afite abakunzi benshi mu bihugu bigiye bitandukanye. Twabonye ko iyo ibintu biyobowe neza, ariko burya Claude, ibanga rikaba mu buyobozi bwiza. Buriya ikipe rega ni nk'igihugu. Burya ibanga ni ubuyobozi bwiza, niko biba Aya bimeze. nicyo bivuze. Kuko urumva n'abo baterankunga n'abo bafatanyabikorwa kubareshya, burya hari icyo bashingiraho. Aravuga ati: "Se amamiliyari yacu turashoramo ahangaha, izo za Visit Rwanda, izo za hehe twagiye tuvuga n'abandi baterankunga benshi n'abafatanyabikorwa." Aravuga ati: "Twebwe turafata wenda miliyari yacu tuyibahe muri saison, tugirane amasezerano y'imyaka 2, tubahe miliyari 2. Aba bantu ejo bundi ibintu ntibyongera bikibirandura gutya kubera ko ubuyobozi budahamye bizagenda gute?" Ntekereza ko dukwiye Ni ukuvuga ngo système mu buyobozi, niba amategeko, niba statut ihari ibisobanuro uburyo amatora agomba kugenda, uburyo inzego zigomba kuba zuzuye, niba n'uwo mwanya wa CEO uhari koko nk'umuntu w'umutekinisiye ugomba gutekerereza ekipe, ubwo ibyo byaba ari akarusho ko wa mugani kumbwira ngo Rayon urafata Sport ntabwo ari iyo kuyoborwa n'umuntu w'umuperezida ubazwa Ari ibintu umwe. byose. Aya. Ni ukuvuga ngo niba mushaka guhindura model, nimuhindure model, mushyireho CEO. Ariko mujye mureba ibindi bihugu ukuntu bireba kure. Wabyize. Reba gutekereza Simba Sports Club ikaza ikagutwara Regis Cyane. akajya kuyibera CEO ikipe wowe. Ariko ni bya bindi mu Kinyarwanda bavuga babyita banga mwabo, cyangwa nta muhanuzi Ikirezi wabo, ntamenya ko kera. cyangwa ufite ikirezi ntamenya ko kera. Ni ibiki biba mu mupira wo mu Rwanda ku buryo mudashobora gutekereza guhindura models? Erega na APR ni uko yagakwiriye kuba iyoborwa. General mu nshingano ze afite n'akazi ke ka buri munsi akora, ntabwo ari we bagakwiriye kuza kuba abazwa ibintu bya ekipe. Bagakwiriye kuba bafite CEO uhembwa miliyoni nk'eshanu z'amanyarwanda, urimo urabyumva, Claude, ukora imishinga, ujera ekipe. Abantu bajya bavugisha ukuri, uzi ahantu bipfira? Amen. Bipfira mu nyungu zawe bwite, wowe ufata ibyemezo kuri icyo kintu. Niko biba bimeze. Uravuga uti: "Ngenda njya kuzana CEO wabyize, ufite W'umuhanga. Wabyize mu Bwongereza cyangwa se wabyize mu Busuwisi." Naza ibintu byose arafunga, arashyiraho ingufuri. Cyane, ariko Nubwo ati: "Ngewe nintangira gusobanura ibintu bya za recrutement, ahantu nishyiragamo miliyari wenda n'eshanu ni urugero, CEO naza akamanukana skills ze yikuriye hari i Burayi, agatangira kumbwira ukundi bizagenda, nzarya gute?" Ntabwo babikozwa. Ni icyo Ntabwo kibazo, babyumva. ikibazo. Niyo mpamvu nyine Umutanzaniya aza akamutwara, akamujyana. Hari na Icyo kibazo, kindi kintu icyo ariko kibazo. numvaga bavugaga Icyo kibazo gikomeye cyane. ngo bashakaga ko uru rwego rw'abasaza ngo rwazaba nk'urwego rwa board. Ni board. Ni Inama nk'inararibonye y'ubutegetsi. ba bantu, inama y'ubutegetsi, ariko Inama nyine y'ubutegetsi. ari iy'abantu bakuru mu kintu nyine. Ubundi okay, haba harimo n'abatoya muri board, ariko bafata nk'abantu bafite Nibo bagira ijambo rya nyuma kuri club. Nibo bagira ijambo rya nyuma kuri Abantu club. bagiye bayobora Rayon Sport bakaba bafite board bahuriramo, ariko ubundi rega board buriya niyo iba isa naho igihe byanze, ni ukuvuga ngo komite executive ibigira inama, bavuga mubigenze gutya na gutya, ariko igihe byanze ko no perezida aba agiye imburagihe, niyo noneho ihita ifata umwanzuro ku kigomba gukorwa. Na kiriya Rugaju yaravuze ngo bashyiraho inzibacyuho mpaka se zirangiye. Ntekereza ko kitaba ari cyiza, kuko inzibacyuho izaho igihe wenda manda itararangira, perezida yarasigaje wenda amezi nk'atanu, inzibacyuho ishobora kujyaho. Ariko inzibacyuho imara saison yose, ntekereza ko wenda mu mategeko, wenda bazabitubwira, bishobora kuba bitanemewe. Eka reka. Icyo wayasize. Ahubwo mwebwe ni mwebwe mugiye kujya muri RGB. Ibintu byo kuba muri Radiyo Rwanda birangiriye hano rwose, birahinduka. Akanya nimwe mugiye muri RGB rwose. Ese abantu ko mbona ari mwebwe ibi bintu ari mwe mubizi? Reka, byarangiye. Umva uko biteye. Barugaje. Umva uko biteye. Uko tubisobanura niko biteye. Iriya yellow paper kujyana muri RGB vuba, byararangiye. Mubaze, umva uko biteye. Abasaza bagomba kuba bari mu cyitwa board. Ni board, merci. Hanyuma bagomba bafite aba CEO batatu, bagomba kuzatoramo umwe. Abasaza nibo bazamwihitiramo. Iyo poste ni poste ikomeye. Abasaza nibo bazitoreramo CEO. CEO. Ibyo bintu ngo byo kuvuga ngo ubwo bunararibonye bw'abo Thank you. basaza, Abasaza babe bari hariya. imyaka bageze mu mupira, ari urwego rukuru, amafaranga batunze, ibintu ngo bamaze byose. kuvuga ati abantu batatu tuzatoramo CEO. Uwo niwo bwonko. Ubwonko bwa Uwo ni nko niwe bwonko ubazwa bwa Rayon Sport. niwe ubazwa Cyane. inshingano, Ni akazi umuntu ka buri bagomba kuzavetinga bitonze. Kandi rwa Rutabura nawe ngo umwanya we urahari, nta kibazo. Tabari. Umwanya w'umufana umeze, bari bati ibyitwa ama fan club ntabwo Manuel rwa bazabisiba. Rutabura runteye ubwoba. Oya. munsi. Byari bincanze. Ndavuga hari icyo bita ordinary mwananchi, ahita avuga ati nge ndihe kupanza abasaza muri board ugashyiraho Nge CEO? Umufana nge Ndisanga he? ndisanga he? Njye marayika ndisanga he? Njye Feza kunkuyemo, Murera yanjye barayijyana. Feza umunyeshuri wa Kwizigira. Murera yawe uyirimo. Aramwigishije muri segonderi. Umufana uri bweyeyo uyikunda cyane, uri ahantu ku kabari uri kubwira abandi tereka Muvunya ibyimbe, atazi board ngo ni ariko batereka ibyimbe. Ikipe yawe ntaho yagiye, ni iyawe. Fan club zizakomeza kugira ijambo, contribution yabo izakomeza itangwe, nta kizahinduka ku buryo fan club zanyu mwibumbiyemo zakoraga. Zagumaho, ntabwo zizamburwa agaciro cyangwa ubunyamuryango, muzabigumana paka Yesu agarutse. Ahubwo ikizabaho ni icyo kuba ubuyobozi, uburyo ngo bashakaga ko buzajya bumera nyine, iriya model bavugaga ngo ya perezida, visi perezida, sekretari, Oya, oya. barashaka kubihindura, bakore mu buryo bugezweho. Cyane. Kandi ubwo buryo bugezweho buriya nujya no kubireba, nk'iyi model bashaka kuzana y'ama company, yo kubigena nka company, nk'ikigo cy'ubucuruzi, ubundi abayikoresha cyane mu mupira ku isi ni Abadage, bagira ibyitwa ngo ni law 51 49. 49. Ntabwo mirongo Ariko itanu na rimwe ku n'iya Rayon ijana. Sport nuko yari concept, nuko yanditse mu byo bafite uyu munsi, Mu byo bari gupropose. Buriya barimo baraporopoza bamushimire bajya gusobanura. N'ibitorerwa, yes. N'ibitorerwa nuko byanditse. Ko baravuga ngo 51 izaba iy'abanyamuryango ba Rayon Sport, hanyuma 49% ibe iy'abafatanyabikorwa, abo ni abanyamigabane, amakampani cyangwa abantu ku giti cyabo baguze imigabane. Ni nka kuriya, reka tubahe urugero nko muri Bayern. Bayern ubundi ukuntu iyoborwa, igira icyo bita nyine iyo board of directors y'abasaza. Ntabwo niba tuvuga urugero, baravuga Kwizigira bati umugabane runaka nuwugezaho, tuvuge niba Skol iguze wenda 10% muri Rayon, bayemerera ko igomba kugira umuntu muri board uhagarariye Skol. Ni nako bigenda muri za Bayern, usanga Audi, nka directeur wa Audi, ruriya ruganda rukora amamodoka, ari muri board ya Bayern. Ugasanga nka Uli Hoeneß wabaye perezida, ntabwo akiri perezida ubu, ariko yagiye muri board ya Bayern. Ya Bayern. Ni nako n'abo ba Muvunyi bazaba bari kumwe n'abayobozi ba za Skol, bari kumwe na ba Sadati n'abandi bantu bazagura imigabane n'izindi kampani, bari muri board ya Rayon Sport. Ni abasaza ndetse n'abafatanyabikorwa cyangwa amakampani wenda afashe imigabane muri Rayon. Nawe noneho niho usanga bo bafite perezida wa Bayern, ariko burya ni izina, ariko siwe wakitinga cyane, umuntu wo mu kazi ka minsi yose ko muri office, nibyo twavugaga, CEO. Ubu afite umutipe witwa Jean Christian wasimbuye Oliver Kahn. Oliver Kahn. Ni we nyine uraninga ubuzima bwa minsi yose Bwa minsi yose bwa equipe. Ibi nyine byo kumenya amafaranga, Urumva? Recrutement. Ahubwo rero muri Rayon Sport, niwe ukenewe. Ingingo ya Bikaba Rugangura byiza. Axel yigarukeho neza cyane. Agomba kuba ari umuntu ufite ubumenyi mu byiciro bitatu. Cyane. Agomba kuba ari umuntu w'umuhanga cyane mu bintu byitwa administration, Atazaza kuvanga ibintu abareba bagira bya sentiment, ibintu by'amarangamutima. Akaba Uyu ari mwana ngo ni umwana w'ikipe, Ya. ngo ise ngo Ibyo nta kuva i birimo. Nyanza ngo muri mirongo Ibyo irindwi ngo nta birimo. n'umunani, Ibyo ngo nta ngo ni umwana ngo w'ikipe, ngo arayipfiri aha. Bagomba kuzana umuntu Urimo wabyigiye. nabyo. Ibyo Uwa ni ibintu kabiri, bishaje. agomba kuba afite ikintu cyitwa finance and management skills. Cya gatatu, agomba byibuza kuba afite ka licence ko mu butoza, ko mu mitoreze. Ashobora kuba yakumva touch. Siporo afiteho ubumenyi. Siporo. Afiteho ubumenyi. Afiteho ubumenyi, kuko urumva agira uruhare cyane muri za Kandi agomba kuba ari umuntu scouting system w'ijunja bashyiraho. n'ijambo, atari umuntu uvugirwamo, Uvugirwamo. uturutse aho ariho hose Ngapfa ngo ikipe ngo ni iyacu, ngo bigenze gutya na gutya. Ariko nanone akandi kantu ngo gashobora kubaho, urabona biriya twavuga by'imigabane na 49%, bavuga ko uwo bita umu majority shareholder ntashobora kurenza 30%. Kabone nubwo haza uru ruganda, tuvuge nka Skol, kavuga ati: "Ngewe mumpe 49," ntabwo babikwemerera. Ni ukuvuga ngo uzagura myinshi ya nyuma ishoboka. Yagura 30. 30%. Kugira ngo azagira umuntu kugira uyikubira ngo ari umwe. Hatazagira uyikubira wenyine, bigasa naho ashimuse ekipe, agomba kugira abandi bantu nyine bagomba gufatanya nawe. Ni ukuvuga ngo uzagura myinshi ishoboka ya nyuma ni 30%. Ikindi kindi abantu bari bafiteho confusion, icyo cyo cyaranasobanuwe neza. Abantu bavuga ngo Rayon ngo ibanze ive muri RGB, ngo hanyuma ngo ujye muri RDB, ntabwo ari byo. Ibintu barabisobanuriye neza, baravuze bati: "Abantu baribeshya, ntibisaba ko iva muri RGB, muri Rwanda Government Board," niko bayita.